Musenyeri Kambanda abaye Cardinal Mbaye ndetse kubyina. Mu minsi ishize hari umwari wa Serore kubera ubuhanga n'ubumenyi bwe Ububiligi bwamugiriye icyizere bumuha ubutumwa bukomeye. Ako kanya abanyarwanda benshi barangajwe imbere na leta y'u Rwanda barahagurutse barasara barasizora bazinga umunya bandikira Ububiligi ngo nibwisubireho. Ikintu bamuzizaga kandi na n'ubu bakimuziza nibashaka bazakita ikindi, ariko icyo bamuziza nuko ari umwana uva mu bwoko bw'abahutu. Ntibifuza ko habaho umuhutu utera imbere ngo agire ijambo mu ruhando rw'amahanga. Igishengura umutima nuko muri icyo gitero uzasangamo intiti zikomeye, abarimu muri za kaminuza, abihaye Imana n'indi miryango myinshi. Igitero cy'intiti zingana gutyo kigamije gusenya umwana nk'uriya nta kindi n'ubukunguzi buzana umuvumo. Musenyeri Kambanda kuba yicaye ku ntebe y'ubushumba hari i Kigali akabona ibyo birura by'urwango n'ivangura bisatira intama aragiye akicecekera, nabyo binshengura umutima, maze igishuko cyo gukeka ko nawe ari muri icyo gitero kikaba kirekire. None nyiricyubahiro Papa Francis aramuzamuye amugize Cardinal. Sinakubwira, cya gitero cyari cyasaze kirasizora cyazinze umunya gishaka guhitana umwana Lore, ubu noneho baraye babyina, baranywa za champagne, bishimye karahava. Impamvu nta yindi, nibashaka bayita ikindi, impamvu nuko ari umututsi uva mu bwoko bw'abatutsi. Igewe mbaye ndetse kubyina. Cardinal ni ukuvuga igisonga, umujyanama wa Papa. Ejo Papa azamuhamagara amugisha inama, azamubaza atese ibyo numva ku Rwanda ni ibiki. Birumvikana ko Kambanda azamusubiza ibyo atuye abwira abantu. Azamubwira ati nyiricyubahiro ntukumve ibihuha, mu Rwanda ni amahoro, Kagame ni Imana y'u Rwanda, Kigali yarangaje abahisi n'abagenzi, ubwiyunge buri kuri 98%. Azarangiza agira ati nyir'ubutungane ntukishinga impuha z'abantu. Iyo ndebye ibi byose rero niyo mpamvu mbaye ndetse kubyinishwa n'ibyishimo, mpisemo ahubwo kugwa ku mavi ngo musabire. Nzahaguruka ntarake mbyinishwe n'ibyishimo umunsi namenye by'ukuri ko turi kumwe nawe mu nzira y'umusaraba inyuma ya jambo. Mbaye ndetse kubyina.